nibaza ko muri iki gihe abana baba influence n'ibintu byinshi bitandukanye inshuti sosiyete none uravuze ngo duterere iyo abana bigenge oya ariko umwana yakweretse ko ashoboye ibintu byose ashoboye kubikora cyane numva nta mpamvu yo kumubuza amahoro kumukutamo iyo freedom ku buryo umwana w'umukobwa yakwifatakirirwa kuri social media umunsi wose nta kindi akoze nta cyerekezo cy'ubuzima umwana nkongo kuko kambwira bamuha freedom gute ariko biterwa na social media yariyo par exemple hari abo iha umusaruro hari abo iha amafaranga cyonze cyo ni uko imyitwarire y'ababyeyi tuyibonera ku bana babo ariko nanone numva twahinduye ikiganiro twibanze mu kintu kimwe gusa reka duhinde tuvuge no ku bindi rega wa mugane reka icyo kiganiro tube tukihoreye tuzakivuga ubutaha namwe mwarabashije kubona urubyaro kuko hari ibyo tuvuga mudashobora kumva